Nyakubahwa Musare, nagira ngo mutubwire uko mwatangije amatora ya referendumu hano muri ambasade y'u Rwanda mu Bubiligi. Twatangije amatora ya referendumu nk'uko byemejwe na Komisiyo y'Igihugu y'Amatora. Amatora rero yatangiye, Abanyarwanda bayitabiriye. Nyuma y'amatora abantu ari abari hano muri diaspora cyangwa se mu gihugu bari buze kumenya uko byagenze, gute mwatubwira muri makeya uko umuhango uza kurangira, uza gukorwa. Ibyerekeye kumenya ibyavuye mu matora bizamenyekana ejo, kuko Komisiyo y'Igihugu y'Amatora niyo ihuza imbere yose. Ubu badusabye yuko twazabikora ejo, ako aribwo tubarura ibyavuye mu matora. Tukazabyereza rero ejo, kuko mu gihugu bazatangira kubikora mu saa cyenda bashoje amatora. Natwe badusabye ko ari cyo gihe twabikorera, nibwo rero bizamenyekana, ntabwo bimenyekana uyu munsi. Abanyarwanda ba hano muri diaspora cyangwa se batoreye hanze y'igihugu bazamenya kwijanisha uko bo batoye by'umwihariko, cyangwa se amatora azavugirwa hamwe n'ayo mu gihugu imbere, ari cyo mwabidusobanuriraho. Ibyo byose bigenwa na Komisiyo y'Igihugu y'Amatora, ariko icyo tuzakora nk'uko bikorwa ku mugaragaro igihe tuzaba tubarura Abanyarwanda cyangwa abandi bashaka kureba uko tubigenza, tuzabikora bahari, hanyuma twerekane imibare uko yagenze, tubyohereze Komisiyo y'Igihugu i Kigali, nibo bazabitangaza ku mugaragaro. Ariko abazaba ari hano bazabona uko twabaruye, bashobora guhera ngo bakavuga bati mu Bubiligi byagenze bityo. Ariko byo bizakorwa ejo mu masaa cyenda, ubwo ni ukuvuga amasaa 8 hari mu Bubiligi, aho i Kigali bazaba nibo batangiye kubarura barura abatoreye mu Rwanda. Mu kurangiza, nagira ngo tumenye niba mu gihe amatora arangiye ni gute, ni bande bashinzwe gutanga umubare wavuyemo, ese ni bande bahagararira abaturage baba bahari kugira ngo ayo matora agende yemye. Hano mu Bubiligi nk'uko biteganywa, uyobora ambasade niwe uba uyoboye n'ibiro by'itora, hanyuma akagira abaseseri. Ubu ngubu dufite batatu, twese mubwo tukaba turi abantu bane bayobora amatora, ariko tukagira n'abandi bantu twifashisha kuyobora abantu, kubakira, gucunga umutekano. Ariko rero abayobora amatora ni abo ngabo bane, ku buryo n'igihe cy'ibarura nibo bazabikora. Isaha igeze, hanyuma ibivuye muri tukabyoherereza i Kigali, ariko ababishoboye icyo gihe baba hari igihe tubarura, abafunguye tubikora ku mugaragaro nta banga ririmo, no kugira ngo nyine bice mu mucyo. Ni ukuvuga ko umunyarwanda wese afite uburenganzira bwo kuza guparitisipa muri mu ibarirwa ry'ayo matora. Rwose ni ibintu biri publike, abatuye bashobora kuza bakareba uko bimeze, bakihera ijisho ntawe duheza. Nyakubahwa Musare Faustin, nagira ngo mashimire nka Chargé d'affaires wa ambasade y'u Rwanda mu Bubiligi muri mwanya muhaye igihe. Karimba, natwe tunejeje kuba mubonye aka kanya ko kugeza ku Banyarwanda uko aya matora ariho agenda. Murakoze cyane.